Inzira irimo urugendo ruhire ifite ishusho itandukanye n'izindi nzira. Sinzi niba iki kintu uri kucyumva. Byanga bikunda, mu nzira eshanu ufite, inzira izakugeza ku bukungu, ku mahoro, ku kubaho neza, mbese bya bindi bihwanye n'inzozi zawe, iyo nzira iba irimo imyanda, isa nabi, mu gihe izindi zo ziba zisa neza, zisukuye rwose. Ariko reka nkumenyeshe ikintu: iyo nzira nta wundi muntu ugomba kuyisukura atari wowe. Ahubwo ni uko guhitamo inzira ya nyayo kuko idukwiriye bitunanira. Reka nkubaze, wa mubyeyi uri kunyumva, wari ubizi ko iki kibazo ugifite? Nawe wa mwana we, wari ubizi ko iki kibazo ugifite? Muri iki kinyejana tugezemo, amahitamo y'urubyaro niyo y'ingenzi, ni uko tutayaha agaciro. Ese mubyeyi, wisanze warabyaye Bruce Melody, wakiyumva ute? Ese usanze The Ben ari we mfura yawe cyangwa Kenny Sol akaba umuhererezi, wakiyumva ute? Ariko bose twabamenye ibyo byose barabigezeho kubera amahitamo yabo. Mubyeyi, ndi guhamya ntashidikanya ko waterwa ishema n'uko Butera Knowless yaba ari mu bakobwa wabyaye. Ariko aba bantu tuvuze, ibyo byose babigezeho bibagoye, byarabavunnye, bari kubwirwa amagambo mabi nk'ayo uri kubwira umwana wawe uyu munsi. Mubyeyi, ni wowe ndi kubwira, kuko impano y'umwana wawe ntabwo yazamuka utamweretse urukundo ngo umushyigikire mu byo akora. Ariko reka nkubaze, wari uzi ko Imana igabura? Ese wari uzi ko iyo mpano y'umwana wawe ifite agaciro kurusha miliyoni 10 wamushyira kuri konti? Mbere y'uko ubihakana, banza usubire inyuma utekereze kuri za ngero naguhaye, biragufasha kumva ko ibyo ndi kuvuga bifite agaciro. Yes, niko bimeze. Hereza agaciro ibitekerezo by'umwana. Niba bitari kubangamira amategeko y'igihugu, bikaba bitari kubangamira umuryango, ese kuki utamushyigikira? Reka umwana ategure ejo hazaza he, ahubwo umufashe, umuhe ibitekerezo nk'umuntu mukuru kandi bijyanye n'ibyifuzo bye. Mary, ndumva byari ibyo. Naho njyewe ndi Admars nk'ibisanzwe.